tubasuhuze twongere tubahe ikaze kandi tubashimire uwo dukurikira udukunda umunsi ku munsi mwe tubana muri Amerika, muri Australia, Europe, Asia na Oceania. Tugize umugisha udasanzwe wo kubana n'abakozi b'Imana. Turi kumwe na Celestin. Yesu ashimwe. Ahibazwe Yesu Kristo. Muze kongera ijwi, ndabizi ko muzi kuvuga mu bintu mbaziho nzi ko muzi kuvuga. Celestin, amakuru y'iminsi? Turashima Imana kandi turakomeye nta kibazo. Amen. Amen. Hanyuma si turi kumwe na Celestin gusa, turi kumwe n'umuvandimwe we, inshuti ye bakundana. Hari ikintu burya kineza kuri mwebwe, mugira urukundo, murakundana cyane. Kuri pe. Celestin, murakundana na Erasto. Turakwakira no kuri Bigerezo TV. Amen. Turabasuhuje mwese inshuti za Bigerezo TV. Aba bagabo baturutse mu karere ka Huye kugira ngo nabahaye ikaze kuri Bigerezo TV, ndabatumira. Rero mwakoze kwitaba ubutumire bwacu. Amen. Erasto ni muntu ki? Ese Celestin we ni muntu ki, kugira ngo abadukurikiye babashe kubamenya? Ni karibu nshuti zanjye. Turashimira Imana ko twebwe amazina yacu twabibwiye cyangwa se twakongera tukavuga. Nitwa Bizimana Celestin, umugabo ndubatse, mfite umugore n'abana. Ndashimira Imana ko nongeye kugaruka muri uyu mugoroba mwiza, nezejwe n'Imana no mu mutima ko Imana yongeye kubana natwe. Kandi hari ikintu Imana ikoze kuri uyu mugoroba, nuko itanze ihumure mu mitima yacu. Zaburi ya 16 umurongo wa 6 hari ijambo 12 umurongo wa 6 haravuga ngo kubwo kunyagwa k'umunyamibabaro, kubwo gusuhuza umutima k'umukene. Amen. Nonaha. Amina. Nona Erasto, nona Imana irahagurutse, ije gushyira mu mahoro umuntu wese bamaze igihe bacurira ingoni. Bivuze ko ibikoze nona ahangaha ntago ari ejo bundi, ni nona. Bisobanuye umwanzuro w'Imana. None ahangaha kubwo gutaka k'umunyamibabaro. Zaburi ya 12 umurongo wa 6, kubwo gutaka k'umunyamibabaro, kubwo gusuhuza umutima k'umukene. None Imana ifashe icyemezo yuko ihagurutse, ije kwishyirira mu mahoro umuntu wamaze iminsi bacurira ingoni. Hanyuma rero Imana ishimwe cyane. Twari turi mu buhanuzi bwa nonaha, hari ibintu Imana yagiye ikora turayibona, tubona ko ari Imana y'imbaraga. Nkuko nagiye ndivuga, bamwe nagiye mutaka ku rusengero, mu nsengero zitandukanye, kuri Life Radio yacu, itorero rya DPR, kuri radio narabutanze. Ninjye wubakiwe n'igisiga muri iki gihugu cy'u Rwanda. Nagiye ngenda bivugaho agace gatoya, tuzagenda tubirambura uko tuzagenda bafite ubuhamya bw'ibyiciro bitandatu. Icyiciro cya mbere rero ndavuga uburyo nubakiwe n'igisiga. Imana buri ifite inzira nyinshi cyane. Hari abantu batari bemera ko Imana ikora. Pawulo yavuze ngo iki? Yaravuze ngo ibasha gukora cyane kuruta ibyo tuyisaba, nk'uko imbaraga zidukoreramo. Imana ibasha gukora cyane. Papa, Imana ibasha gukora cyane kuruta uko twebwe tubyibwira ngo tubitekereza. Mu myaka 7 nari mfite n'umwana, nibwo nabonye igisiga. Ubwo nitwa dusiga batwita uduca mu Kinyarwanda, ku bantu b'Ikinyarwanda, tujyana inkoko tuzitwaye. Hanyuma ndakirukankana kwa kundi abana bagira urugomo, ndakirukankana kakana kiragata, kigataye ndagatora. Kamaze gatora karakura, karabyara, kabyara inkoko nyinshi zirororoka. Inkoko nyinshi zimaze kororoka ndazigurisha, nguramo ihene. Ihene ikora umurimo w'Imana ukomeye cyane. Ibwa mbere byara by'abana 2, muri kazi byara 3. Ihene akorera Imana mu buryo bwose bushoboka. Nayitanzeho icya 10, nayitanzeho ku muzi, yakoze umurimo ukomeye. Ko ndabyibuka ko natanze ihene 6 kuri yo. Ngura inyana 120 muri za hene. Ya nyana irakura irabyara, imaze kubyara ibyara inyana bwa mbere. Ngurisha nyina ya nyana. Urumva inka zarorotse. Subi inyuma gatoya, hari ibintu njya nkurikira, ari kiganiro njya nkurikira cya kazi ni kazi, ukajya kumva ngo nashoye 500 ngo nuko kabiri, ngo nashoye ngo nuko kabiri. Biya bintu bibaho, ntago ari siyasanga abandi ngo kugira ngo dushishikarize abantu gukora ngo niki. 500 ashobora kubyara miliyoni, biterwa nuko wakizera. N'umugisha Imana yagize gute yaguhaye. Wibuke ko ari abari Imana yahaye amatarano bakayakoresha wenda buryo butandukanye, ariko ayikoresheje yagize gute yarungutse. Amen. Hallelujah. Amen. Ibintu byose iyo birimo Imana, iyo biri mu mugisha bigenda neza. Hanyuma yahe nirororoka, urumva irororoka. Yego. Imaze kororoka irabyara, ndazigurisha. Ngura inyana 120. Yego. Inyana 120 irakura irabyara. Ibyara inyana. Maze kubyara inyana ndayigurisha, ngura ikibanza. Nubatse uruhare rw'urusengero rwa DPR.
ndubatse ndatuye uri umushumba w'itorero. Imana ishimwe. Maze Imana irambwira ngo nijya kukubakira nzakatura ibiciro. Ibyo narabivuze. Imana igikatura n'ibiciro. Hari abantu bazi kwita katura ibiciro. Wijya kukubakira yarambwiye ngo ninjya kukubakira nzakatura ibiciro. Mu madafari yakatuye ibiciro, mu biti katura ibiciro, mu isakari katura ibiciro. Imana ijya ibikatura. Hari abantu baba batari babyumva. Elisa ndamwibuka umuhanuzi w'Imana igihe kimwe yigize ahagarara imbere y'Abisirayeli, murabizi si amakuru ushaka kuvuga muzagera musoma muzamenye. Ni umunsi ahanurira Abisirayeli bafite inzara, arabavuga ngo mwumve uko mvuganye namwe ejo nk'iki gihe ku irembo ry'i Samariya indengo y'ifu yingeze izagurwa shekeli imwe. Bibiliya ivuga ngo umutware wegamiraga asubiza uwo muntu w'Imana ngo Elisa kubwira abantu ko bariye urabuzanye iki? Elisa abwira umutware aramubwira ati reka nkubwire ivuganye nanjye izagabura abera b'Imana. Turashimira Imana igabura abera b'Imana. Turashimira Imana yubaka. Fata mu kiganza cya mugenzi umubwire ngo niba idafite ishusho Imana ibiha ishusho. Imana ibidafite ishusho. Umuntu nkurikiye uri mu bihugu bitandukanye, uri mu Burundi, uri Kongo, uri Rwanda, uri Tanzania, uri aho uri hose, ibidafite ishusho Imana ijya ibiha ishusho. Hari abantu bavutse mu buzima budafite ishusho, ubona we warabayeho uko ariko nta shusho. Kubyara nta shusho, gutunga nta shusho, kuba mu nzu nta shusho, ubukode nta shusho, gucuruza nta shusho, ugenda nta shusho. Ndaguhanuriye muri uyu mugoroba ibintu wabonaga nta shusho bifite Imana ibiremeye ishusho. Akira ishusho y'ubuzima mu izina rya Yesu. Ndaguhanuriye muri uyu mugoroba Imana iremye ishusho ku buzima bwawe. Hari igihe umuntu agenda ariko nta shusho, ukaza usenga nta shusho ry'ubuzima, ugasenga ariko nta shusho, ariko Imana ivuganye nanjye irambwira ngo nimpanurire isi yose inkurikiye, irambwira ngo ibidafite ishusho yasinde Imana ibihaye iki? Ishusho. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ishusho y'Imana itagaragara yahishuwe n'umwana wayo Yesu. Ubonye uwo mwana aba afite byose kandi muri we harimo byose. Nabonye igicaniro cy'Imana itamenywa. Hiyo niyo ngiye mbabwira ya yindi musenga mutazi. Haleluya. Turashimira Imana ko Imana yaduhaye ishusho. Igihe kimwe nigize niri umuntu ikote arambwira ngo ntabwo ibitugu byawe byajyamo ikote. Ngiye gusenga Imana irambwira ngo nta bitugu bitaberwa n'ikote. Urabona ko umuzimu namukubise. Buriya hari abazimu ubundi tujya twirukana mu masengesho. Umuzimu w'inzara yicwa n'ibiryo, uwo kutambara yicwa n'imyambaro, uw'inyota yicwa no kunywa. Turashimira Imana kabo bose Imana yarabazezengeje. Haleluya. Imana ishimwe ko hari ibintu Imana yadukubitiye kandi bikubitira mu cyico. Ibidafite ishusho Imana yabaye ishusho. Ndubaka, maze kubaka inzu ishyiraho manegisi, ishyiraho porotayi. Ubundi umuntu kandi wanjye n'isonari ndazwa kanda ntabwo ari ibintu byo kuza uhonda ku rugi. Oya mu muzimu yarapfuye. Imana ni gusobanura gisobanuka. Iyo uje iwanjye urasona. Iyo ugera ku muryango itara riraka, ntabwo bigusaba ngo ukomanga. Wowe gusa ukigera ku irembo itara ritaryaka. Turashimira Kristo. Urumva ibidafite ishusho Imana itarabihaye ishusho. Imana ishimwe. Banyarwanda urumva ibidafite ishusho Imana itarabihaye ishusho. Yabihaye ishusho. Uyu mwaka utararangira hari ibintu Imana igiye guha ishusho mu rugo rwawe. Hari ibintu Imana igiye guha ishusho. Uwe mukobwa unkurikiye Imana ikumpera ishusho. Umusore Imana iguha ishusho. Mugabo Imana iguha ishusho. Wowe wacuruzaga nta shusho, ugashaka nta shusho, ariko Imana itanze ishusho. Imana ishimwe, Imana y'amahoro ihabwa icyubahiro. Ndashimira Yesu ko ndi umugabo wubatse, mfite umugore n'abana 5, abahungu 4 n'umukobwa umwe. Abana bangahe? Abana 5. Kutabimenya se? Ntabwo wabimenya kuko amavuta akatura imyaka. Oya, ko kantu narinzi ko ndibuka kubazeho amavuta akatura imyaka atebime. Amavuta kuna akatura imyaka, amavuta. Yego. Amavuta ushaka ufite imyaka 40. Amavuta agakuraho 10. None ukaza umbonera muri 30 kandi 40. Amavuta ye bundi agenda akuraho. Amen. Haleluya. Yego. Ndashimira Imana ko amavuta akatura imyaka. Iyo tumaze gusiga. Mva kuri Yesaya bivuze 27 umurongo w'10. Yaravuze ngo uwo munsi nzabakuraho imitwaro babashyizeho. Mbakureho uburetwa babahekesheje. Yego. Kandi ubwo buretwa buzamarwa no gusikwa.
iyo amavuta amaze kukugeraho urasigwa wasigwa ugacya ugasa neza. Ubundi kwa Yesu nta mweru bajya, biravuga ngo tuva mu bwiza twinjira tujya mu bundi. Hanyuma uko ugenda winjira mu bwiza ni kugenda uba mutoya. Imana igushyiraho ubwiza bwawe, amavuta agakaturiya. Ndamufashije umukozi. Haleluya. Noneho ikintu nahishuriwe Erasto nuko Imana, murabona abantu bakoze insimburangingo ikinyabiziga cyose. Buriya umuntu wasohoye imodoka bwa mbere hari kosa atakoze, ni ugusohora imodoka itafite insimburangingo yayo, idafite PS. Moto igira PS, igare ikagira PS, imodoka ikagira PS. Nirutse kubwira abantu ndavuga ngo data wa twese waremye abantu, ubu yabura PS yashyira mu bantu bashaje akongera akagusubiza inyuma. Uzi ko Yesu yajyanye PS ku mudamu witwa Sara, yarashaje mu myaka 99. Ariko hagera ibintu byararangiye, nta kimenyetso nta shusho. Ariko PS y'Imana amavuta akatatura imyaka yinjira mu gihe cyo kubyara. Amavuta uzi ko amavuta yavuguriye umuntu witwa Elizabeth igice cya 25 Luka, ubutumwa bwiza ko rwari Luka igice cya 25. Bibiliya iravuga ngo Elizabeth amaze kuvugururwa yaricaye aravuga ngo mvuga iki, aravuga ngo iki nicyo gihe. Fatira mu kiganza mubwiye ngo iki nicyo gihe, iki nicyo gihe umwami Imana ndebyemo akaba nteturuye mu bana. Imana ni guteture mu izina rya Yesu. Igisiga cyarubatse kirasakara kirasiza kizana ikibanza ndubaka ndyamye mu nzu itarimo ubuko. Ariko Imana ishimwe, reka turambura amaboko abantu bavukiye ibidafite ishusho. Imana igira ishusho. Wowe nkurikiye ibidafite ishusho, Imana igiba ishusho. Turashimira Imana ko yabihaye ishusho. Turashimira Imana ko yabihaye ishusho. Turashimira Imana ko yabihaye ishusho. Ninde wari warabona indumbi inyoni yaguye ku gasozi ngo yishwe n'inzara? Ninde wari warabona igishwi k'inyoni cyaguye ku gasozi ngo cyishwe n'inzara? Uko ni kutazapfa ngo wishwe n'inzara. Uhumure ntabwo uzicwa n'inzara, ntabwo tuzaguhamba ngo nuko wishwe n'inzara. Nawe uhumure ntabwo uzicwa n'inzara. Ninde wari warabona indumbi inyoni yaguye ku gasozi ngo yishwe n'inzara? Ninde wari warabona igishwi cy'inyoni cyaguye ku gasozi ngo cyishwe n'inzara? Uko ni kutazapfa ngo wishwe n'inzara, ntabwo tuzaguhamba ngo nuko wishwe n'inzara. Umva, ntabwo tuzagushyingura ngo nuko wishwe n'inzara. Uhumure ntabwo uzicwa n'inzara. Uhumure ntabwo uzicwa n'inzara. Uhumure ntabwo uzicwa n'inzara. Haleluya. Yesu, Imana ishimwe. Yafashijwe. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Uburabyo burambaye, inyoni zirabyibushye, kandi uwambika uburabyo akagaburira n'inyoni, dore nawe arakwibutse. Ntabwo yigeze kureka ni ku isaha itaragera, uretse no kukureka niyo nabitekereza, kuko ntabwo ikiranirwa ngo yibagirwe imirimo. Icyakora nibwo ndumva neza imirindi yo gutabarwa. N'umuhanga mu kumenya n'inzobere mu gukora, utabura uko bigenza we, dore niyiciye inzira. Hanyuma twagira ngo dusenge ibidafite ishusho. Imana yabihaye ishusho. Ishusho Imana yaragaragaye, twarayibonye. Imana ishimwe cyane. Nzagaruka mbabwira uburyo navugiye imyaka 12. Nzagaruka mbabwira ukuntu twabaye mu nzu yari irwaye umutima. Inzu irwaye umutima yari ifite ihungabana guteze. Yari inzu yandi bita ngo shirizo umwe ndasakara, ni inzu y'ibyatsi. Yandi y'ibyatsi. Hanyuma rero dushimira n'igihugu cyacu cyiza. Twavukiye mu gihugu cyiza, najya mu gihe abanyarwanda turi mu gihugu cyiza. Imana ishimwe
ko za nyakatsi zaciwe kandi bakatwubakira. Ntabwo bazipfiriye, baduteretse mu mazu meza, ubu turi mu mazu aryoshye, igihugu cyatwubakiye. Muva no ku manegeka mujya mu manegeka, ariko bana ushimye ko waduhaye umugisha mu gihugu cyacu. Abanyarwanda, Imana yaduhaye umugisha mu gihugu cy'u Rwanda. Imana yatanze umugisha. Imana ishimwe. Nzongera mfite ibyiciro bigeze nko muri 4 nzavugaho uyu munsi none mbaye mvuye kuri iki gice ari topic tuzavugaho ubutaha. Imana ishimwe. Reka twakire umukozi Imana Rasta. Ndagukunda cyane. Sinasoza ntavuze muri iki kiganiro. Umva ndagukunda. Turakundana. Yego. Oya byo nanjye ndabizi ko mukundana. Erasto nawe natubwire Imana, tubwire Erasto ni muntu ki wari uri kutwibwira ukuntu Imana yakubakiye ikoresheje igisiga. Mu yandi magambo abantu badukunda badukurikiye ntabwo igisiga cyubaka, ariko Imana yaciye mu gisiga itakana k'inkoko agashwi kakandi gatoya cyari cyagafashe karatakara, gatakaye urakafata urakarera. Warambwiye ngo wabanje no kukomora ibikomere. Imana yo mvuga akakantu. Umuntu yagukiza igikomere ariko nta muntu wagukiza inkovu. Nzagaruka mbwira aba bantu ukuntu ndashaka kuvuga ku ijambo ryitwa uburyo umuntu ashaka gukomora igikomere ariko ntabwo inkovu ushaka kuyikuraho. Ariko nabonye ubyomorera rimwe. Yesu akuraho inkovu, akuraho igikomere, agakuraho n'inkovu. Hanyuma ikindi cya kabiri kandi nzavuga ubutaha, nzavuga ukuntu Yesu agupfuka igipfuko gihwanye n'igikomere ufite. Yesu agupfuka. Ubona abantu benshi bafite ibikomere, ariko Yesu yagiye kugupfuka, agupfuka igipfuko gihwanye n'igikomere ufite. Nta wakomora igikomere ngakure inkovu, ariko Yesu yaje abyomora byose. Turashimira Imana ko ari ibikomere yatwomoye agakuraho n'inkovu zabyo. Abanyarwanda, Imana yaratwomboye turabagabo yasuku iperezaka. Nimurebe n'inkweto, fata mu kiganza cya mugenzi mubwire yaduhaye inkweto ntabwo izatwima shiraje twaragize gute twarayikoreye. Zamura akaguru mu izina rya Yesu, tuhereze Imana icyubahiro. Ejo bundi twarajyaritse dufite amavunja, ariko turashimira Imana yaduhaye inkweto yatwima shiraje. Turashimira Kristo ko yaduhaye inkweto itazatwima shiraje. Aba bagabo rwose barasekeje, murasetsa kamugira ibintu by'ubwenge. Wa mugani iyaguhaye inkweto ntiyakwima shiraje. Karibu Erasto, tubwaniriza ijambo ry'Imana kugira ngo tuze no gusoza. Nabwiye abakunzi babigereza uti ko tubatindira. Imana ibaha umugisha. Ndakonezerewe Celestin. Imana ibaha umugisha. Yes, nanjye nabasohoje. Nitwa Erasto Nshamubanzi. Ndi umugabo, ndubatse, mfite umudamu, mfite abana 4, abahungu 3, umukobwa 1. Ndi umukristo mu itorero rya ADPR. Nishimiye kubana n'abakunzi babigira iherezo TV. Turabasohoje mwese mugira amahoro. Hanyuma nkuko mwumvishe navuze amazina yanjye, Erasto Nshamubanzi. Nshamubanzi ni izina ry'amateka. Girigenurano. Kera niko bitaga Abanyarwanda be. Nanjye data yarangenuriye, angenuriraho, hanyuma anyita Nshamubanzi. Bikomoka kuki? Natinze kuvuka. Nsuhuje abantu mwese mwatinze kuvuka. Igihe kingana n'umwaka n'amezi 4. Ngewe niyo namaze mu nda ya mama. Wavukiye umwaka n'amezi 4? Namavukiye umwaka n'amezi 4. Ubwo tugiye mu mibare, ubusanzwe mu Rwanda cyangwa ku isi ikiremwa muntu kibyarira amezi 9. Yego. Umuntu avukira amezi 9. Sindumva tekinoloji hindura ayo mezi keretse iyo mbaraga y'abadayimoni gusa. Ariko ubwo jya umwana twari buvukire rimwe, nasanze wamaze amezi 6. Amezi 4 hanze yaravutse. Amen. Nge rero nanjye Imana ituma mbaho. Ndashima Imana yambesheje. Haleluya. Amen. Haba ndi hano naje kubakomeza no kubabwira ku ijambo ry'Imana. Imana ishimwe. Ubuzima busanzwe ndumubwiriza butumwa. Ndashimira Imana yampamagaye. Ntabwo nagize umugisha wo kubona data yapfuye maze ukwezi kumwe mvutse. Hanyuma nsigarana na mama niwe ujya umbwira ubuhamya bwanjye bwite, ndacyamufite aracyariho, ajya ambwira uburyo namugoye. Iyo nda yayitagangariyeho cyane yanjye, yageraga igihe cyo kubyara akabyara amagufa
akajya ku bise by'amagufa, akajya ku bise by'ibiti, hagasohoka ibiti, hagasohoka ingiga z'amagufa, harangiza bategeza umwana bakamubura. Arivuza bishoboka, ariko igihe cy'Imana ntabwo kirenga. Nkunda kuvuga nkavuga ngo n'ahatari inzira hose naho ni mu kwayo, n'ahatari inzira naho ni mu kwayo. Ahantu umuntu abona nta nzira hose naho Imana. Mu mbaraga z'abarozi babonaga nta nzira zo kuvuga kwa Erasto, iwacu ntitwari bumbyare, ariko kuko n'ahatari inzira ari Imana, Imana aciye inzira yo kuvuga kwanjye. Ndabibwiye, reka dusome ijambo ry'Imana, tuzagaruka tubabwire ubuhamya bukomeye. Twaciye muri byinshi, twahuye n'intambara nyinshi, twaranzwe, nabaye mu biraro, nararaga mu mabarizo. Hano hantu abantu bajya babariza abaturage mu cyaro ko babaza, bashyize babyita urugamba. Kumwe bashyira ibiti ku mugunguzi bakashyirambikaho igiti, umwe akajya ajya hasi undi ajya hejuru bagira gutya babaza. Njyewe bwiraga ntafite aho ndi bujye kurara, nkagenda nkarara muri ya mabarizo. Burya arashyuha cyane, bya bifu byavuye mu biti burya birashyuha cyane. Ndashima Imana. Reka ntangaze inkuru mbwira abantu ko ubu ntakiharara. Reka ntangaze mbwira abantu ko Imana inyuranye ibihe. Ubu nsigaye ndara kuri matera Rwanda Fomu. Haleluya. Kandi noneho ndara iwanjye, sincumbitse, sinkodesha. Yesu yaranyubakiye inzu y'ibyumba 4 na salo na korodoro ipavomye we, dufite torosho we, mufite n'itoro, dufite rakirete. Twaravutse, twararwaye amavunja, twarajyaritse, inzara zarakutse. Ubu nguye inkweto nshobora kwereka abantu amanuko yari mabi, ntabwo abyo dufite umwanya wo kubivuga no kubikoraho. Ariko reka ntangaze, n'ahatari inzira ni mu kwayo. Andi majwi yose arekere, n'ahatari inzira ni mu kwayo. Dusome igitabo cy'Itangiriro ibice 21 umurongo wa 14 turageza ku murongo waho wa 19, hanyuma tuyasobanureho mu minota mikeya. Aburahamu azinduka kare kare, yenda umutsima n'imvumba y'uruhu irimo amazi, abiha Hagari, abishyira ku rutugu rwe, amuha n'uwo mwana, aramusenda. Avayo azerera mu butayu bw'i Berisheba. Ya mvumba ishiramo amazi, arambika umwana munsi y'igihuru cyaho, aragenda yicara amwerekeye, amuhaye intera nk'aho umuntu yarasa umwambi, kuko yibwiraga ati ne kureba umwana wanjye apfa. Yicara amwerekeye, atera hejuru ararira. Imana yumva ijwi ry'uwo muhungu. Marayika w'Imana ari mu ijuru ahamagara Hagari, aramubaza ati ubaye ute Hagari? Witinya, kuko Imana yumviye ijwi ry'uwo muhungu aho ari. Haguruka, byutsa umuhungu, umufate mu maboko, kuko nzamuhindura ubwoko bukomeye. Imana imuhumura amaso, abona iriba, aragenda avoma amazi yuzuye ya mvumba, ayaramiza uwo muhungu. Amen. Haleluya. Uyu ni Hagari w'umunyegiputa, wari umuja wa Aburahamu. Aburahamu wavuganye n'Imana, Aburahamu wumviye Imana, akava iwabo, agasiga igihugu cyakavukire, agasiga umuryango avukamo, akagenda urugendo rw'aho Imana imubwiye. Ariko nubwo yagendaga yumviye Imana, yagendanaga igishako cyo kutagira urubyaro. Yego. Imana yavuganye na Aburahamu ku myaka 75, imusezeranya ko izamuha umwana, akaba sekuruza w'abizera cyangwa w'amahanga. Ariko inzira imaze kuba ndende,
Sara umugore wiwe aravuga ngo mfite akaja kanyubaha kanyumvira iyo mutumye aratumika n'umwana mwiza mavuta nubwo imyaka twebwe dufite tugeze mu zabukuru iyo isezerano rirambye umuntu akabona riratinze atangira gutegura uburyo bwo kwicira inzira. Reka mbwira abantu badukurikiye, ntabwo wemerewe kwicira inzira kuko Imana ntabwo yashizweho n'amatora ngo wowe ukomeze ugire ubwoba ngo manda yayigiye kurangira. Imana nta manda ifite. Haleluya, amen. Imana yacu nta manda ifite yo kubaho, yitwa Uwiteka niyishimwe. Ngo Sara agira igihe byo kwicira Imana inzira kubera isezerano ryarambye. Abari imyaka ye, abari y'umugabo we, abari igihe bafite, abona imihango yarashize, abona ibihe byararangiye byo kubyara. Aravuga ngo rero mugabo wanjye ihangane kara kaja kanyuha uzagenda ugatera inda nzakurera. Aburahamu niwe mugabo utaraciye inyuma umugore we, yego yamuciye imbere. Babigiye inama, barabiganiriye, barabyumvikanye, genda mubyarane. Aburahamu agira gute? Aragenda. Ngo Hagara akimara kumva atwite ahita yumva afashe ijambo azamura ibitugu. Yibagirwa inshingano afite kwa nyirabuja. Yamutuma ati sinjyayo, ndatwite. Aburahamu yaba avuye ku kazi agahita aza akatisha umugati kwa Hagara ati kana kanjye umeze ute? Ati ndagukunda ndaburahamu. Sara ngo abibonye ararakara avuga ati uyu mugore no, genda simushaka. Ngo Aburahamu aramwirukana twirukana Hagara. Ngo baragenda ngo ari mu butayu. Reka mbwira abantu ko Imana ituzi. Ngo Imana ireba Hagari mu butayu iramubwira ngo Hagari n'Uwiteka yego subira kwa nyokobuja, genda uwubahirize inshingano, genda umwumvire, genda umukunde, subirayo wumva ibyo gutegeka byose. Bantu mwavuye kwa nyokobuja musubireyo, mugandukire Uwiteka. Yesu ashimwe. Imana ngo yitegereje mu nda ye iravuga ngo ndabona mu nda yawe utwitemo umwana. Uwo mwana ufite ni umuhungu, uzamwite Ishimayeli. Haleluya, ndafashijwe. Amina. Ni Imana yirukanywe, ntafite agaciro kwa Aburahamu na Sara, ariko ni Imana izamuha ikibanza. Umuririmbyi indirimbo ya 74 igitoro cya kabiri mu gushimisha Imana yaravuze ngo nzahabwe ngo nawe kibanza na Data wo mu ijuru. Aravuga ngo uwo mwana utwite nzamuha ikibanza, nzamutuza imbere ya bene se, azaba umurashi. Muri Imana imbere y'uko ikurema yabanje kugushyiraho icyo uzakora. Mbere yo kuvuga kwawe Imana ashyizeho icyo uzakora. Ubu nta yindi mpamvu nca mubanzi yabayeho mu gihe kingana gutyo. Nuko Imana arizi ko nzaza kubabwiriza ubutumwa bwiza. Nuko Imana yandebaga ikambonamo ishyanga. Icyo nicyo gitumye ndiho, nicyo gitumye nawe uriwo. Imana yabanje kurema icyo uzakora, igihe cyose utarakirangiza uzakomeza kubaho. Imana ishimwe. Amen. Hanyuma Hagari ngo aragenda asubirayo, ageze harabyara. Ngo amaze kubyara rero akana kamaze kugira imyaka 11. Bibiliya yanyereka ikambwira ngo yabyaye Aburahamu afite imyaka 86. Ngo amaze kubyara ngo Sara nawe mu myaka 70 nawe arasama. Ngo amaze kubyara nawe ubwo yabyaye umwana wa Sara n'uwa Aburahamu barutana imyaka 11. Ugende kuri Bibiliya kubikwereka. Yo ndafashijwe. Ngo abantu baje guterura agahinja kwa Sara. Ngo Sara arimo akabwira ati twari tuzi ko umwana wacu uza uragwa ibya Aburahamu ari Ishimayeli, none tubonye akana kacu ka Isaka
uko barimo bamutera ngo bamuvuga bati disi yo byari byararangiye. Hagari n'umwana we baraseka, mubonye umwana ubasimbura ngo umwana Ishimayeli ahari hanze ngo bakobeta agatwe avuga ati ndabasetse we na nyina ndabasetse ya ninjye mfura muri uyu muryango, nta wundi ugomba kunsimbura ubutware n'ubundi n'ubwanjye. ngo Sara amukubise amaso ngo ahita yuzura kamere, aravuga ati Aburahamu gira vuba sende nshoreke n'umwana wayo, simukeneye. ngo Aburahamu agira ikiniga, ariko nyine nta kundi byari bugende, ngo Imana iraza iramubwira ngo Aburahamu we ibyo Sara umugore yakubwiye nibyo, bishyire mu bikorwa, agenda. ngo aragenda aramusenda, ngo afata imvumba ashyiramo amazi, ashyiramo umutsima. abatazi imvumba ni uruhago, ni isakoshi, ni ibaga, ni igikapu, ubyita uko ushaka ariko ni muri ubwo bwoko. ashyira